Kuba muzi nka 80%, Yego. ntabwo ubwo nakumenya 100%. Kuba muzi nka 80%, Yego. ntabwo ubwo nakumenya 100%. Ariko nshobora kuba muzi. Ntabwo wamumenya? Ntabwo namumenya 100%. Yego. Ariko nyine Ntabwo wamumenya byibuze 100%. Ewe we, ubwo wabyumvise nizeye ko ntabwo namumenya 100%. Reka mbivuge ngo rero G Taff hano aba ari kuri kamera, inyuma ya kamera aba ari undi muntu wundi utandukanye na G Taff. Vuga utamenya na munyamakuru. Amen. Rero kuba mukunda ni G Taff avuze ngo ntabwo ibyanjye, icyo yakumenya kangahe? namukundiye. Ntabwo yakumenya. Ngo ni 1%, hadi ni 1%, sept niba ari 1%. Gasubiremo kandi, ngo ntabwo wamumenya. 100. Ntabwo Oya, wowe mbwira ngo ntabwo namenya G Taff, ubisubiremo byose. Njyewe reka nkubwire, mbabarira, icyo navuze wacyumvishe. Okay, urakoze Ntabwo cyane. wamenya G Taff ngo 100 capacity, niba ari 100 capacity, ariko ibyo ngibyo tubyihorere. Icyo mpamya neza, wa munyamakuru we, igihe cyose.